James araza ajya gushora, agiye gushora ntibyakunda, urabizi ko muri business ni homba na homboka. Yego. Ntabwo James yafashe urugana ngarwandikeho Pastor Blaise yitwe kare umufatanya bikorwa umpartners muri business. Yabikoze kugita kiwe kuko yaramuhaye amafaranga nk'inshuti kugira ngo ajyane azamure buri abucuzi bwa kawunga. Noneho rero Pastor agira ararambirwa bwase ubundi amafaranga natanze ari muri muvoma arimo arakora. Urumva kwera ko hari abayo gutanga amafaranga mu bwumvikane. Nta nubwo yagomba kujya muri libu kugira ngo bishyuze amafaranga yahaye inshuti ye magara yo mu bwumvikane. Ntabwo James yavuze ko yanze kumwishyura, yemera kumwishyura ariko akabwira mwihangane ntabwo afite ubwishyu. Yarananijwe. Yarananijwe yego. Ndagira ngo nkumenyeshe kunanizwa avuga ntabwo libu igenza biriya bya. Libu igenza criminal cases, ntabwo igenza ibintu by'abantu batoreje ibyo bwumvikane. Afite pressure kubera nawe umwenda wo muri Sweden ari kwishyura banke kandi amafaranga atarariyemo na zingano nibura n'ikira I Kigali. Kumwe kandi na sana juice yo mu gakombe ni ji nziza, ni ji wabona muri alimentation yes ikwegereye, ni ji wabona muri supermarket, ni ji wabona kuri boutique ikwegereye, harimo mango apo ndetse na cocktail. Ku nisobanuro amakuzo karindwi 8/22/13/044 kwifuza kurangura sana juice yo mu gakombe uburyohe ntagereranywa. Turi kumwe kandi na luxury garden palace, ni ahantu heza cyane wakorera ubukwe, na ahantu bafite serivisi nyinshi zitandukanye kandi nziza cyane. Iherere Norvege, ku bukwe bafite garden nini cyane nziza zakwakira abantu batandukanye, bafite maison de passage, bafite apartment, bakagira sauna, massage, bakagira bar, restaurant nziza iri ku rwego rwo hejuru. Fuza kubagana wa makozi karindwi 8/42/37/87. Undi uryo rwo nibiro byawe ni ndabasuhuje yemwe mbaye nikaze mwitubana umusku undi ni mwembe kunda mukanakurikira amakuru n'ibiganiro byacu gatanu 3D TV Rwanda. Yeho nitwa Romeo Janvier kumwe na Punditi ukinene ko kana isinijuru akavundi yagiye nyihangane ariko kumeze fresh ariko eh meze neza nyoka ni yose eh gidi asha ni pamako limited Romeo printing graphic design general supply ikintu cyose kitwa guprinting cyari cyose tugeza mu gihe cyo kwibuka ku nshuro ya 33 yakore abatutse bivuga ngo uzakenera flyers ikintu cyose imyenda ibikombe ingofero mizi mikoro zanyu ibintu byose byitwa guprinting ni hano kuri pamako bakora hehe bakora mu karere ka Nyarugenge hafi ya Leshego Bank ni 0782 1186 94 ni pamako kuri social media no ho adusanga ikitwa gupritinga cyose niyo company yambe mu Rwanda pritinga kuko ngiye kujya nambara ingofero zanitse pamako ntubona ko nambaye ibiremba ibiremba ngiye gushyira hasi nambara ingofero ngiye nkwera mu gikombe ya matanwa aza yabari mu gikombe cyanditse pamako ba design inzi ubundi bagata bigira muri Empire of Technology bakajya kwiga bagiye gushaka ikintu kitwa visa. Ubu abantu bamwe twarabakije kuwa mbere bagiye Canada, abandi bari mu Burayi, boss yagiye kwagura amashami muri Netherlands. Bivuga ngo urabona ukuntu ibintu bimeze, abantu barimo barapfa ubusa mu Rwanda, udapfa unda amafaranga abapfa umugore, ariko ugiye ukigwa gashaka iceri hariya wazagize ukagura inzu ugasabana n'abagore ushaka kukura biswe ifite amafaranga buri musozi ushyira y'umugore. Ariko iyo ukenye Romeo bagutwara umugore ukajya guserera kameramani yarakubiswe ariko si cyane yafite no gufunda kenya minani ni 2 2 6 2 8 Impact of Technology bakorera mu karere ka Nyarugenge, nabone ku muhima hari amunsi ya BTN muri etage ya kabiri, service za education scholarship ya ticket, ikintu cyose cyitwa kujya kwiga imahanga ni ikintu cyane n'uburezi cyose baragufasha. Right. Mwana wazabaje kwiga eh mwana waje ziga eh nunda ziga azi oya mwana waje ziga Rwanda aziga mu Rwanda tumaze gukomeza ireme ry'uburezi ahubwo bishoboka gahunda ni Impact of Technology yego hari inkuru gucarashara ku mbuga nkoranyambaga n'umugabo wandikenya kuba Perezida Paul Kagame amusaba kurenganurwa nyuma y'ubuhembo yakorewe na King James nyuma y'ukumuguyo kumuha agira kuri miliyoni 30 na z'amanyarwanda ngo bakorane umushinga muri mu ruganda rwe rwa kawunga. Uwo mugabo atabazanye kuba Perezida wa Rwanda Paul Kagame nyuma y'uko ngo yirutse hirya no hino akagira muri RIB, ariko ngo ibirego bye nibigire icyo bimara muri rusange. Byagenze gute kugira ngo uyu mugabo witwa Pastor Blaise ajyane ibibazo bikomeye cyane na King James yamuhaye amafaranga? Bigenze gute?
kandi kagiye ni kana eh nakunga akubiri ko kiryo wa mugabo urumva ncuruza ishusho ntago akora nje ncuruza amashuri ntago ncuruza ijwi ntago ncuruza serivisi zo hasi si ncuruza ubwikorezi ahisi nijoro we ntago akorana na company nkingi yitwa Pamako utirya sibyo tujye tuvugisha kuri company ya mbere mu gihugu ariko twigendere mu bintu biri ku mihanda biri kuri social media biri ubu ngubu mu bantu batanu bagari kuganira bimo baraganira ikintu barimo baraganira inkuru eshatu inkuru ya mbere ni ya Debeni waherekeje nyirakuru yego tuvuye kumuherekeza mu kanya yego indi ni ya Ruhumuriza James Bwambuzi bushinjwa Ruhumuriza James ntagari ubwambuzi turaza kujya mu byaha no rekareka yego gutureza amasezerano ntago bivuguye mu cyangwa bwambuzi turaza kubyinjiramo kuko nicyo kinzanya hanga kuri no kamera yego indi nkuru yari yahishwe Kevin ariko yarapfubye na Libo yego ndi nkuru yapfubye ni ya Disoni namashusho namashusho nyakayisa bihakana umva twakaye dufite inkuru nyo kubitiragwa kwitara ya none zimwe zapfubye tugiye gusigana inkuru imwe gusa ya James yego warumbajije rero ngo cyagenze gute kugira ngo James ahabwe amafaranga n'uyu Blaze ugarenze kongera pasteur pasteur Blaze aba muri Sweden asanzwe ari inshuti cyane na Ruhumuriza James ba nabantu bari inshuti bifuzaga amasabukuru birori buri mwe yajyaga mu rwo byundi bakifurizanya ibihe byiza uraza kureba amatwita hari bari inshuti zakadasohoka ko iyo bigezaho umuntu aguha $300 by'idolari kugira ngo wumve agaciro kabyo yashaka kuyakoba kugira ngo wumve idolari igeze ku cyatatu na 350 dokube ugiye kurigura dokube $300,000 ni uziko sari $40,000,000 $500,000 miliyoni 45 abanshura zakona bwa ngo miliyoni zirenga 30 nago bazi gukuba bino ntago babize ni ngibuzi aho ifaranga rigeze kwivunja nyine yego bivuga ngo izi ni $40,405 uraseka yego none se nago nyekana ngo miliyoni zirenga 30 yego neza zirenga 30 gute ko ari $40,000 ni $40,405 tubwira abanyarwanda tubyiro byaba ahubwo birenga none niho pundi tabera punditi mu kwezi kwa 7 muri 2021 nibwo Pastor Blaze yahaye $30,000 by'idolari Gemusi. Agende akore uruganda rucuruza ubufu bwa kawunga. Yego. Gemusi araza ajya gushora, agiye gushora ntibyakunda. Urabizwa muri business ni homba na homboka. Yego. You earn or you lose. Urunguka cyangwa se ugahomba gashya. Bivuga ngo yaracuje biranga nyine ntago byakunze nkuko bitekerezaga. Ariko nanone ntabwo Gemusi yafashe uruganda ngarwandikeho Pastor Blaze yitwe kare umufatanya bikorwa umpartners muri business. Yabikoze kugita kiwe kuko yaramuhaye amafaranga nk'inshuti kugira ngo agende azamure buri bucuruzi bwa kawunga. Gemusi ahombye Pastor Blaze ntiyabona amakuru. Uruganda rukora Pastor Gemusi ntiyabonye amakuru. Pastor Blaze ntiyabonye amakuru. Noneho rero Pastor agira ararambirwa avuga se ubundi amafaranga natanze ari muri muvu marimo arakora ashwe nibwo abwiye Gemusi ati ese na wanyishyuye amafaranga cyangwa se binyo bigezehe Gemusi ambwira ati wabyarahombye tiketse ntugurisha uruganda akwishyura ariko nabwo nkakwishyura imbere ya noteri nyine kugira ngo dusinye ko nkwishyuye Pastor ntabwo yari kubyemera ko yaraje inshuro nyinshi anaje gushaka uburyo yabona ubutabera agafata amapayitemaki ishyira abanyamategeko urabiza abanyamategeko hano barahenda gusiragira over Sweden uza Kigali n'amafaranga menshi cyane amatindege abona ntago biri gukunda kandi James nawe ntago yanze kugaragara yagaragaje ubushake bw'uko ashaka kwishyura ariko Blaze garagaza ko adashaka ku Rwanda rugushwa kugira ishyaka aravuga ngo ugomba kunyishyura akavuga ati rero reka niyambaze inzego zo mu Rwanda nziko zirengana ariyo mpamvu tugarutse kuri Twitter onye abwira Perezida wa Repubulika Rwanda ari na mpamvu yibeshye cyane impamvu nkubwira ko atakabaye atabariza Perezida wa Repubulika ntabwo inshuti n'izina nirana bazajya gukemurirwa muri mu rugwiro jiwe na Romeo Newton kuri kamera ntago bizakemwa na Perezida wa Repubulika Rwanda. Perezida urumva ibibazo by'u Burundi n'u Rwanda imipaka irafunze Kongo n'u Rwanda ibintu ni hasejuru abantu ibirayi byarazamutse sansira zamutse noneho ubibazo bya Blaze na Gemusi nabyo bijye mu rugwiro se. Nukuta cyane. Rero hariya ubwo twite twinjira no mu kirego urumva ko aho hantu nta hari ubwambuzi umvishijemo. Oya. Namasezerano atarubahirijwe. Mise ngusubiza kugira ngo tunyarutse cyane. Amasezerano yarakubiye mu biki yarakubiye mu gukora nabombi gushora shyira amafaranga dukore nitwunka tuzagabana gutse cyangwa yaramubwiye ati ntiza nyarayo nshira muri business yanjye ukuntu byagenze bagombaga gukorana bakunguka bakungukana bahomba bagahombana
hanyuma uruganda akaba yakwanika nawe nk'umupartners ba uruganda rucuze bavuga kawunga Breza kandi akajyaho nk'umuntu umupartner umufatanya mikorwa muri business kuko batanze miliyoni 40,500 y'amafaranga y'u Rwanda ubwo nivunja rya none muri 2021 birashoko ya miliyoni 40 gusa kuko ifaranga ryageriza mu karyidolari inyarwanda rijya hasi rero ntago yabonye partnership ngo wenda abone ko yongeye ku ruganda cyangwa se ngajya habwa raporo y'ikorwa bya buri munsi aho niho hanze kibazo cyatereye ariko rero ubwo ndagira ngo nge nasubiza n'abantu ari kuvuga ngo kinge munsi bakamushyiraho ibintu by'ibyaha ugiye mba ngira ngo ngende nko mvanaho icyasha kuri buri muntu kugira ngo tutange showbiz iri clean iri tarimo date version utegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda ryo muri 2023 ryavuguruwe na 15 umunyu wa 29 uvuga ko ntabwo umuntu utoreje amasezerano afungwa bitewe nuko baba tasezeranye cyangwa se baba batumvikanye ko amwambuye ntabwo ari ubwambuzi bushukana sumwenda yamuhaye ari yamuhaye ngo akore business yego umva ino ngingo neza ivuga ko nta ufungwa bitewe gusa no kutagira ubushobozi bwo kubahiriza inshingano ituruka ku masezerano itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda ryo 2023 ryavuguruwe 2015 mu ngingo ya 29 ivuga ko umuntu wananiye kwaheza amasezerano adafungwa kuko yabuze ubwishyu mbaza ikibazo cya kabiri yego yerezwe ryari King James no ipasta uruba uno nakugiye ko amafaranga pasta Breza yahaye James mu kwezi kwa 2021 mu kwezi kwa 12 agomba kuza Kigali kugira ngo kwicyane uko byagenze yatangiye kuza ari 2022 nibwo yanatangiye gutanga ikirego ikirego yagitanzano atariho yego ngo tugiye kujya niyo tugiye ko atega kaza kugira ngo azarege urumva kwera ko hari abayo gutanga amafaranga mu bwumvikane nta nubwo yagomba kujya muri libu kugira ngo bishyuze amafaranga yahaye inshuti ye magara yo mu bwumvikane kuko ntago yamugurije ngo uzanyungukira ayo mafaranga yari yamuhaye ngo bakorane business barahomba ubyibuke nawe wabonye ko koko bahombye kuko na James buri yashati nawe yamubwira ngo ngese ko nahombye ndishyuza ndi ariko aranyine ntago yabivuga kuko James ni umuntu warezwe ntago aguma kujya mu izo za rwasere ibiri urumva nakubwiye ko atari ntago ari criminal case yego ntabwo ari cyacyo cy'ubwambuzi bushukana nicyo cyakagiye muri libu iyo ari criminal case urumva kutubariza amasezerano ntabwo yakaba yagiye muri libu ntekereza ko nyine rimwe na rimwe bakajya banagira abanyamategeko cyangwa se peace maker punditi bakanyigira nkaba umukonsulta wabo kubera ko jyewe ntabwo ndi umunyamategeko ariko ndi umupunditi ibintu umuntu asinyira mba nzi neza ingaruka zizabaho nka kubwira imitego nka kubwira uko bizagenda rero hari igihe umuntu aba afite amafaranga ariko akaba adafite imitego akayatanga nyuma akaba agiye kurutanga kuko urabona ko byanze bikunze agiye kuduha akazi muri showbiz nuko tugiye kwinjira mu cyunamo ubundi twari tugiye kujya kuri no case nibura nk'ibyumweru nka bibiri tubayeho neza twitwishimye ariko tuzayigaruka n'undi kuri 15 hagira ikibazo turaba tuyisubitse n'undi rukiko rurabizi ko rusubika dosiye rukazayisubukura urubanza rwabo tugiye kuba turusubitse mu mizi tuzaburana mu mizi nitugaruka rero ukuntu ndandimo nkusobanura ko atari guhita ajya muri libu kuko ntabwo ari kimino kesi ni ukuturahiza amasezerano bagiranye ntabwo kinjye munsi yavuze ko yanze kumwishyura yemera kumwishyura ariko akawumbwira amwihangane ntabwo afite ubwishyu kandi nakuretse ko itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda rya 2023 ryavuguruwe na 15 mu ngingo ya 29 ko umuntu adafungwa kubera ko yabuze ubwishyu bivuga ngo yo kujya mu rukiko rw'ubucuruzi ari naho ubwo n'amakuru nkubwiye niwe bwa mbere nyabwiye iriya dosiye igiye kujyanwa mu rukiko rw'ubucuruzi bari bo bayikurikirana bashyira abanyamategeko baburane bakoresha imenyetso utsindatsindwe hanyuma utsinda atsinde yego King James arifuza iki muri ibi ngibi we ikifuzo cye ni iki King James arashaka ko kamera makira abanza bita bimenyaho umubwire ko ndi hano kuri hano akintu mwe ko ndi mu kiganda ni ukuvuga ngo King James arashaka ko uruganda rwagurishwa bakajya imbere ya noteri akamuhereza amafaranga agasinya ko amwishyuye icyo urumva ko kiri kirere kubera ko amafaranga yashyizwe mu ruganda rw'ubufuga kawunga aho hano amafaranga yagiye ni hagomba guteza ibihari bisigaye ni mashini n'iki byose hanyuma amafaranga avemo akavamo za miliyoni 40,500 y'amanyarwanda bingana n'ibihumbi 300 agahabwa Pastor Breza kandi ibintu kuri King James umva ko biri kiriye kuko ntago azajya guteza inzu yo kuriyenze yishyura ibintu byo kuruganda kandi uruganda rurahari kuko bagomba guteza agomba kugurisha ibyo bashoyemo ntabwo azajya gufata supermarket iri hari imbere y'urukiko uraruzi urahazi ngo agiye kuyitanga mu ngwate ngo bamune amafaranga agomba gusha rwa ruganda ikifuzo cya pasta cyo kikaba kihe
Pastor kwera ko yasiragijwe urumva amaze guhomba arimo arishyura inguzanyo yari yatse muri banki muri Sweden arimo arishyura kongeraho n'umwenda arifuza ko yahabwa amafaranga bubi nabwanga ari impamvu na yatakiye Perezida wa Repubulika nubwo yatakiye aho bitari ngombwa ariko nanone n'umunyarwanda kandi Perezida wa Repubulika Rwanda n'umubyeyi kandi wibuke ko umubyeyi umwana nubwo yaba yarabyaye inshuro igihumbi atakira umubyeyi kuzageza ubwa mu buze bivuga ngo nanone ku ruhande tugiye mu ruhande rw'uko Perezida yamaze kutwereka ko ariwe muntu dufite wanyu mushobora gukore kukorokura nubwo waba umuntu agukubise urushyi nicyo kintu kibashe gukubita urushyi ukawe tukavuza induru ahantu hashoboka nyine umuntu wo gutakira kutwo twamaze kumwizera yamaze kutwereka ko kimwe n'indi yose ni Perezida wa Repubulika Rwanda numva ko Perezida nawe wamwumva afite ishingiro ku ruhande rumwe rw'uko arashaka kwa marira yakumbwa na his excellence kubera ko yatanze ikirego muri libo wabonye ko muri statement ya Pasa Breze kuri Twitter yavuze ngo yarananijwe yego ndagira ngo nkumenyeshe kunanizwa avuga ntago libo igenza bira bya libyenza criminal cases na igenza ibintu by'abantu batoreje ibyo bumvikanye bira bya si by'ubugome ibyinshinja bya bira rero ni imboneza mubano ibyaha by'imboneza mubano bijya muri court of kamasho yego muri kuru kuri komisiyo urukiko rw'ubucuruzi urumva ko ndi manje ndasobanura ibintu neza cyangwa se wenda bikajya no mu bunzi niho bajya bunga bigacamo bareze King James agatsindwa akabura ubwishyu bigenda bite iyo umuntu yahawe amafaranga ubwishyu ukabura bigenda bite urumva unsubiye ku ngingo nakubwiye itegeko nshinga ivuga ko ingingo ya 29 itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda rya 3 ryavuye 2015 ivuga ko umuntu wabuze ubwishyu adafungwa kandi umunsi ntiyafungwa manze mikubwira icyo ni cyambere icya kabiri nta bintu azatezwa cyamunara icya gatatu wiyo yemeye kwishyura ubunye atanze kwishyura bazategereza igihe azabonera amafaranga yishyure yaba imyaka 100 yaba imyaka 20 cyangwa igihe azabonera umutungo hanyuma inkiko abafite ubasho bwo gushyira mu bikorwa ibyemezo by'inkiko bakabaye bagafata ya mitungo ya King James bakayigurisha ariko we mugiye yemeye kwishyura afite ubushake la volonté de payer les dettes de payer credit bavuga credit cyangwa dette mugiye afite ubushake bwo kwishyura umwenda nubwo ya myaka 100 Breza zihangana ibi bintu ntacyashabira ubushye kuri King James kuba yabishyize public kuri rwego King James ntago ari buze kugira icyasho kuko n'ubundi sari muvuma yari arimo mu miziki yari muri business n'ubundi bije mu bucuruzi nta King James rega ni umuntu ubaho mu buzima bwe n'amakuru yayatangaza yashaka nibi kugira ngo bijye hano nuko Pastor Blaise yatakiye kuri Twitter yaza kuba taratatse abantu bari kuza yagataka ntago abantu bari kuzamenya uko byagenze bivuga ngo King James ntago navuga ko mujye icyasho kuko n'ubundi ari clean imbere y'abanyarwanda abanyarwanda bamutegaho umuziki banamuzi nk'umucuruzi ahubwo abantu baraza kuvuga ngo ni gute umuntu atanga miliyoni 75 nta kandi ko nicyo naga kwibaza no wowe amafaranga atanditse gutyo nkuko bivuga bicaga gute kugira ngo umunizero mu mahe miliyoni 40 nta nyandiko yamuregera mu kuburana contrat verbal na contrat écrit amasezerano yanditse n'amasezerano yo kuvuga mu manza yose agira agaciro urabizi neza ko no kuvuga ngo umuntu yabonye runaka agira gutya bise kumutanga amamyo amuzana niho Pastor Blaise afite WhatsApp texts za WhatsApp bimenyetso urumva kuba afite iminyetso kuri WhatsApp biroshye cyane ku presenta ku rukiko rw'ubucuruzi bagashaka binyimenye ariko by the way King James nabwo yize yahakana urumva nta mpamvu yo kujya mu ndyo cyane ntabwo King James yigeze ahakana ko miliyoni 75 atazakiriye we icyavuga nuko agomba gutegereza akazabona amafaranga akishyura nuko Pastor Blaise afite pressure kubera nawe umwenda muri wo muri Sweden ari kwishyura banke kandi amafaranga atarariyemo na zingano nibura n'ikira ikigali nahari akaba atarariyemo aga fast food nibura ngo amwe n'aga fanta gakonje akaba arimo arishyura ntasinzire yakabaye yaragiye akajya kuri bar kagafata kana kinyuna cyangwa se akajya muri neje akaryama koga nakumva kameze neza niyo pressure ihari rero ntago hazaba icyo cyo ngo ibimenyetso bizavaye kuko contrat verbal na yiremerwa mu butabera none n'ibiganiro byo mu kuri WhatsApp nabyo biremerwa mu butabera nk'ibimenyetso yego iyi kasi nkingi si nshya muri showbiz kuko hari n'umusore wo mu modoka nawe waburanye urwa miliyoni zirenga zingahe y'umwihariko yizewe mu diaspora amwizeye amwaye amafaranga bizasaba iki kugira ngo abafite amafaranga menshi cyane cyane aba muri diaspora bizere umuntu ugomba gushora imari mu gihugu cy'u Rwanda cyane cyane kuri kwa pastor urumva ntabwo umukobwa mwagatukisha bose ariko
uranyibukije reka nze nkwereke inkuru yakozwe kugivuga ngo amafaranga yashowe na diaspora warayibonye nibura ntabwo wayibonye yashowe na diaspora je wumva kwera mba mu buzima bw'igihugu n'u Rwanda njyewe mba nzi akantu ku kandi kareba ubuzima bw'igihugu buri gihugu gishaka kizangira umuntu no mu rugerega nangize kuri siridimba nzize oya buriya ushobora gukora ikinyamakuru soma ibintu wandika gusa nazaje umuntu kubera ko ntagarije munyamakuru w'igihe gusa ako nijye uzasanga kuri imihanda nikaraga yego sibyo nuko mba mfite amakuru nuko uvuga ngo amafaranga ya diaspora bohereza muri Afrika hari inkuru ya igihe urumva muri 2022 diaspora je miliyari 44 z'amadolari muri Afrika no nagira ngo nkwereke nyine kuri case y'u Rwanda kuko niyo nkuru irahari ejo ni tuva muri Rwanda Day twarayikoze amafaranga yashowe mu Rwanda na diaspora yagira ngo urebe uburyo yego Imana ishimwe do Banki Nkuru y'u Rwanda BNR yatangaje ko kuva gahunda ya Rwanda Day yatangira muri 2010 ingano y'amafaranga aturuka muri diaspora yavuye kuri miliyoni 98 n'ibice bibiri z'amadolari gira kuri miliyoni 252 z'amadolari ya Amerika mu mwaka wa 2018 miliyoni 98 n'ibice bibiri z'amadolari ya Amerika ubwo ni miliyari zirenga 100 z'amafaranga y'u Rwanda agira kuri miliyoni 252 z'amadolari ya Amerika ubwo ni miliyoni hafi miliyari hafi 300 z'amafaranga y'u Rwanda muvandi urumva miliyoni 30 za Pastor Blaise miliyoni 40 ni 500 saga tonya nka munyanja muri miliyari 300 z'amanyarwanda hari kimwe cy'a 10 kirimo imidugudu ya diaspora bizi nyamirambo harahantu nzi baguzi ibanza aba diaspora itangira bagura ibanza bimo rwakama imidugudu genzi ibikorwa byishiba muri iriya etage iranzu kwinjije musa koreramo yego niyo mu diaspora bizi ntago turi muvuga ira yose yayiguze niyo mu diaspora afite imodoka inganitse izina ryiwe afite hoteli nayo urabyinse ubyumva mise mwibuka ambo undi mu diaspora dufite arimo rubaka hejuru kuri shike n'ikiraro cya kano hafi miliyari 2 yego ubwo se ngende nkurondora nk'abatandatu urumva se ibona mu diaspora ntago nari muzi iyi ni mu diaspora w'umukire cyane n'aba muri America tunamusuhuza ntago ndi bavuga amazina ko yageze aba boss bange sindi nkuma mashi zabo yetse uje umukire nge ntago ndi nkuma mashi zabo nibashaka ko mbavuga nibura bazazane kudufaranga nk'ukupa makiba yandwanyeho masinga basha kuba nabona kunywa ku kaje nayo maze nkayanywa ariko sinamuvuga ntajyumbi yaba yampaye ariko nakimo nzazano nikaraga yasi muririmbe mvuga iti niwe wahinduye Rwanda yego aho ni fresh birumvikana cyane dore mu keno uyu ngo yego reka dusenge abasurikira no icicuro cyambere tuzakora ubujurire cyane cyane twinjire mu mbizi oya turi no rubanza tugiye kurusubika none tugiye gushaka ibimenyetso none tuzaza tuburana mu mizi ko gahunda z'imizi politiki ushinde ku mwanya wawe nyagasani imana akomeza abandi nawe ndetse anagura intambwe zawe benshi baza baguha amafaranga ariko nibuka neza yuko n'amafaranga nayo nyakeneye nizo kwenga 825 23 55 wifuza kwamamaza kuri 3D TV Rwanda ibintu bikajya ku murongo politiki ugirire byiza urumva pamakoni 0 7 1 8 6 4 pamakoni limited dukorera muri Nyarugenge munsi yahoze ntago ndi buvuga ukuntu hahoze yitwa kuko nawe ntiyatwishiye ariko ni muri Nyarugenge hafi mu gakiriro mu mujyi arimo araseka kamera mana ntago nshaka kuvuga umuntu n'isagona nta gishuro cyatanu nabonye kuko bino biganiro risi yose irabireba kandi ntago nakubeshya si ukwikina abanyarwanda bakunda ibiganiro nkora sibyo comment urazibona urumva ntago nafata rero platform y'ibihumbi 100 ujye kwamamaza uko umuntu ufata amafaranga ajyana ku karadiyo kavuga kumva n'abakozi mu rugo babiri n'umuntu w'umukarane udafite smartphone utazaguye iyo service kuko jewe by the way ubu kuvuga ngo ni kwamaza pamako umuntu turebana umusima azajya gupriting ibikombe ingofero amakaramu amakado amagift amafrayers ikano gatabo kuzemo service zose za pamako umuntu wapfushije ari amafoto baraya printing tuzarambura umwanya munini cyane tuzafata umwana ariko urumva ntago nahita mfata umuntu ngo muvuge n'isagono narimwe ntago bibaho Romeo ubwo rundi umva ruko twabigenza kandi nayo wakoze ubwo reka tuzinjire nko kuri 15 yego
reka tuzazane dosiye kuko ngiye gushaka ino dosiye muri systeme none tuzaze tuburane yego abantu bicare bakurikira urubanza right ugire byiza asansana turi kumwe kandi na luxury garden palace ni ahantu heza cyane wakorera ubukwe na ahantu ufite service nyinshi zitandukanye kandi nziza cyane iherereye Norvège kubukwe bafite garden nini cyane nziza zakwakirana no yibatandukanye bafite maison de passage bafite apartment bakagira sauna massage bakagira bar restaurant nziza ikuwego rwo hejuru ifuza kubagana wa makozi ka 7 8 4 7 8 7 undi urugero rw'ibiro byawe turi kumwe kandi na sana juice yo mu gakombe ni ji nziza ni ji wabona muri alimentation yes ikwegereye ni ji wabona muri supermarket ni ji wabona kuri boutique ikwegereye harimo mango apple ndetse na cocktail ku nisobanuro wa makuzo karindwi 8 22 13 044 kwifuza kurangura sana juice yo mu gakombe uburyohe ntagereranywa